Muraho neza ababyeyi. Kurera umwana rero buriya si ibintu byoroshye cyane, cyane cyane iyo ugomba kumutwara igihe kirekire. Kuri rero iyo mpamvu rero twabazaniye baby holder nziza zoroshye kandi zitekanye ku mwana wawe. By'umwihariko ababyeyi b'abapapa batajya babasha gutwara abana, izi baby holder ni izabo zabafasha, ndetse n'ababyeyi b'abamama zabafasha. Rero wowe ushaka gutemberana n'umwana wawe, wowe ushaka gukora imirimo ufite umwana wawe muri kumwe, izi baby holder ni igisubizo kuri wowe. Nimba rero wayikunze, twandikire kuri WhatsApp 0789723481, tube twayikugezaho aho uri hose muri Kigali, nawe ubashe kugendana n'umwana wawe ameze neza kandi afite comfort, kandi nawe wishimiye kugenda uteruye umwana ku gatuza imbere ku nda yawe kandi bitakubangamiye, kandi umwana akumva urukundo rw'umubyeyi we, yaba papa cyangwa mama. Subscribe. Muraho neza ababyeyi. Kurera umwana rero buriya si ibintu byoroshye cyane, cyane cyane iyo ugomba kumutwara igihe kirekire. Kuri rero iyo mpamvu rero twabazaniye baby holder nziza zoroshye kandi zitekanye ku mwana wawe. By'umwihariko ababyeyi b'abapapa batajya babasha gutwara abana, izi baby holder ni izabo zabafasha, ndetse n'ababyeyi b'abamama zabafasha. Rero wowe ushaka gutemberana n'umwana wawe, wowe ushaka gukora imirimo ufite umwana wawe muri kumwe, izi baby holder ni igisubizo kuri wowe. Nimba rero wayikunze, twandikire kuri WhatsApp 0789723481, tube twayikugezaho aho uri hose muri Kigali, nawe ubashe kugendana n'umwana wawe ameze neza kandi afite comfort, kandi nawe wishimiye kugenda uteruye umwana ku gatuza imbere ku nda yawe kandi bitakubangamiye, kandi umwana akumva urukundo rw'umubyeyi we, yaba papa cyangwa mama. Subscribe. Muraho neza ababyeyi. Kurera umwana rero buriya si ibintu byoroshye cyane, cyane cyane iyo ugomba kumutwara igihe kirekire. Kuri rero iyo mpamvu rero twabazaniye baby holder nziza zoroshye kandi zitekanye ku mwana wawe. By'umwihariko ababyeyi b'abapapa batajya babasha gutwara abana, izi baby holder ni izabo zabafasha, ndetse n'ababyeyi b'abamama zabafasha. Rero wowe ushaka gutemberana n'umwana wawe, wowe ushaka gukora imirimo ufite umwana wawe muri kumwe, izi baby holder ni igisubizo kuri wowe. Nimba rero wayikunze, twandikire kuri WhatsApp 0789723481, tube twayikugezaho aho uri hose muri Kigali, nawe ubashe kugendana n'umwana wawe ameze neza kandi afite comfort, kandi nawe wishimiye kugenda uteruye umwana ku gatuza imbere ku nda yawe kandi bitakubangamiye, kandi umwana.